Miki yavuze ngo mama Sava, ngo Ngo Mama Sava mumukure mu byacu. Ubu uretse ibi ngibi abivuze muri video Yabivuze uyu yakoze uno munsi, Yesu. Ejo yarivugiye ngo njye ngo munyegereze Mama Sava, ngo muhe akanyina, ngo akanyoko. Wumva ngo Imana ifashe batwicazanye hamwe ngo mu Mbabaro mpanuka. Nshakire ya video. Umva, cameraman naduhereza telefone, niwe uyifite. Telefone yawe nari uyifite. Cameraman uyifite. Mani, reka mbabwire none mu kanya mbonye video yiwe avuga ngo Mama Sava ngo mumukure muri ibi bintu, nimba bavuze ikintu utagitekereje. Ahubwo se yavuze ngo ngumva ngo ndaguha akanyoko, Yesu. Njyewe muri ibi bintu, reka mbabwire, abe Regis ntabwo ndi ku ruhande rwe, abe Mikisi ndi ku ruhande rwe. Ni ukuri. Nta muntu n'umwe ndi ku ruhande rwe, kuko mwese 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 muri inkozi z'ibibi. Ndikumva ahubwo bararuma bagahuha we. Nta soni. Yesu. Mani, umuntu yitereke ubundi akanyina, akanyoko, akanyina z'akariko. Baramuha akanyana. Mani, mwagiye mushyiramo no Byibuze mujye mwubaha n'ababyeyi. Reka mbabwire ibintu bya ntihazagire umuntu unyiyoberanyaho mwa bantu mwe. Umuntu uza anyiyoberanyaho, mana, ngufashe. Ngufashe kunyiyoberanyaho. Ako tuye tuvugisha ukuri, eh? Ese ubundi Regis we ni gute ni ako Regis aracyakunda Miki? Birashoboka. Ubona atagikunda Miki? Birashoboka ko amukunda. Regis nawe aracyakunda Miki. Ni gute yifata akitereka? Buri munsi aba ashaka kumusenya, buri munsi ngo yaga ngo yateye inda, buri munsi ngo Miki ngo yagize atya, ngo bundi vipi zayo. Njye nta muntu ndi ku ruhande rwe n'umwe, kuko numva ejo niriwe ndi kubera, n'uyu munsi niriwe ndi kureba ibintu murimo ni ibiki. Ubundi abantu bakuru bivamo, abantu bazima bavuga ibintu bakivamo. Ibyo mwakoze, mwabikoze muri mu gitanda, mwabikoze muri chambre, nta muntu ubareba. Byari ibyanyu. Ariko mutangiye kuvuga ngo umwe agafite ngo boxer ngo z'imikori, uwundi ngo ntibarya ubunyobwa, undi ngo n'ibiki. Aha, amashuka ngo yabaye We ngo amashuka ngo ya bibiri. Ese ko wayaryamyemo? Ntabwo wayaryamyemo, wagiye kumenya ko ari bibiri utayaryamyemo. Ese Regis, wowe ujya gutangaza ngo yaga ngo yateye inda, ni mushiki wawe yayiteye, ni umugore wawe yayiteye? Ahubwo se wamufatiye akaguru? Yayiteye. Njye nambwira yaba yaramufatiye akaguru ku buryo Njye kuri iyi abyemeza. nshuro no mfite umujinya, ndi sérieux. Hey. Njye ntabwo nkunda abantu bivamo ibintu Yenda. mwakoze tutareba, mukabikora muri twihishahisha mu tuntu tw'udushambure n'iki n'iki, murabizi mubiteretse aha. Noneho hari akantu ndi kumva Mika ari kuvuga buri kanya ngo sinzi ngo umuntu udasukisha umugore we igisuko barakirya. Barabirya se? Igisuko wabuze yo kwishyura inzu, wagifata ukakishyura inzu. Si mwagiye mukura amaso? Birababaje, biteye Siko ndi kubona nta agahinda. mujinya ufite. Umujinya w'iki? Uzi ukuntu nanga umuntu Rata courage. Nabanga nagukubita nka courage. Courage, courage. Umva, reka barata mbabwira ibintu baba muri mu mama mubizi, nta Kandi mwana, nta mwidusebya. mwana n'umwe urimo. Mwidusebya. Muri bose amora ni uwuhe? Ahubwo se amara uzakurira kuri biriya bitutsi? Igitambambuga, umwana w'igitambambuga uzakura mugani biriya bintu byose bimucaho abibona byo Umuntu bizagenda. ufite Mike, reka nkwinginge, ufite umwana uri kubyiruka, none wa mprise w'umukobwa. W'umukobwa. Reka azajya areba izo videwo zose uba uri gukora uvuga ngo uraha abana ngo akanyina, ngo akaba nyina, uvuga Nawe ngo azavuga ati umuntu n'imbwa. Ndaguha akanyoko. Reka azabikubwire ngo ndaguha akanyoko. Ubwo se uzamukubita, uzamucira, uzamuga ngo nibi, kandi nawe yarabonye ubivuga. Noneho ikibazo kinababaje, ugasubira inyuma, ngo urumva ngo mama na ngo harya mama nde? Agatsinda bakora amakosa bagashyiramo na ba nyina na Yego ba se we. na ba se wabo. Mwagiye mugwa neza amana. Ngo mama Sava, ngo mumukure muri ibi bintu byanyu. Wamaze kubivuga. Waba ututse noneho wica no ku mbuga. Wamaze kuvuga kuri bumuha akanyina, ubwo kamuha akarya nimba ari no kukarya. Ahubwo se ubu ntabwo ari akamuha? Ubaye utarakamuha waba wahombye. Sha. Wisubiriye utarakamuha waba uhombye. Kamuhe pe. Nawe kuri kamera nuko Imana hari aho nakugaye. Ngumva ngo icyakunyegereza, ngumva ngo nako bamfashe badukwegeranye ngo hamwe ngo muri bisi imwe. Guhakanyo. Ngo mva ngo ndiraguha akanyoko. Se ubwo nyina mwari muri kumwe? Wari kumubona he? Nyina wa mama Sava muraziranye, muravugana, murasangira, Oya, arya iwawe. Niyo baba baziranye se arakamukuraho agaha umwana we ati? Reka mbabwire, njye nta muntu ndya iwabo. Akanya na Uri kumva? Jesus. Anje, uri kunyumva? Ndi Nawe kukumva. nta muntu njye ndya iwabo. Ni nkuko nta n'utahira mu zuru rye. Inzu nta muntu untunze, n'uwuntunze ntabwo ngeye, ntabwo yanze ibintu bimeze gutyo. Akanya na Nta by the muntu way. urya iwabo ari we Regis umva warakabye, wabungije umunwa, uritoye ako abantu mugira n'igihe uritoye, ujya gushaka ibipapuro, ugiye guhiga, urafotoje ku irembo, hehe hose, kugira ngo kuvuga ngo waga ngo yateye inda. Ese ubu kankubaza, ababye bazatujugunye? Kubyara se ni ikosa ku buryo wumvise ko ugomba kuza gutereka kuri kamera ngo umuntu ngo yateye inda, ngo yimanga, cyangwa uzi ko umwana ari igipapuro batora? Icyakubwira ukuntu ari umugisha, ufite bangahe sera? Ntabwo umwana ari igipapuro batora. Shumi cira birarura. Ndakubwira ngo ntabwo ari agapapuro batora mu muhanda. Umwana ni ikintu gikomeye, sibyo? Baramutwita amezi 9. Umuntu utari wabyara ntabwo abazi agaciro k'umwana. Yakabwirwa n'iki se? Akabwirwe n'iki? Ntago uba uzi agaciro k'umwana. Niyo mpamvu wivugisha, wumvishe icyo ari cyo kirego cya mbere ugiye gufata, ukajya gutondagira, ugatondagira ngo waga ngo yateye inda, ngo iyo uvuga hasi ubwenge ko ebyiri wavuze ari nkeya. Kuki mwanga amahoro ntacyo atwaye? Numva wabikano. Oya, ibintu ngewe rwose byandakaje, Imana Twajya kubona bayiteye. Abantu bazima bafite ubwenge mwitunze muri gusubiranamo. Ariko narababwiye, muzajya mukora ibintu mwishe tubimenye tutirutse. Ubu twamenye ko Regis wowe ugira box zirimo imikori, twamenye yuko urara ku mashuka ya 2, twamenye ko ubunyobwa urya, niba utanaburya, niba unaburya nta kintu bumaze, menye buyongera mu mubiri. Nta ntuzi ugira, nta gahunda, ntabwo uzi Nta kugira kintu neza. ushoboye. Yesu we! Yewe, mbega! Aha. Umva, twabamenye ibintu byinshi. Utereta n'umudivorce. Ngo umudivorce? Oya, ibyo W'abagabo babiri. Divorce tubyihorere pe. Ariko byose byavuzwe. Byavuzwe, chérie. Byavuzwe, ariko Queen, ngewe Queen ntabwo namuvuga, kuko Queen sinigeze numva sagaze ari kuvuga gutya ngo agenda agire umuntu ntabwo Queen namuvugaho, ahubwo abantu nshaka kuvuga Ngo ni babiri barafatanyije. Banteye umujinya, man. Bari kumwe, barashoreranye nk'imirizo y'ihene. Oya, ngo na Queen ugeze umubona kuri kamera? Ntago namubonye, ariko bambuvuzemo. Nimba ari umudivorce, ni umudivorce, kandi kubona None ko se ari umudivorce hari ntabwo byatuma utadivorce atubaka. ubundi? Si byatuma atubaka. Cyane. Ahubwo aha abantu babera injiji, bavuga akantu gatoya bakazukura bagahita n'ibindi we n'akaboze. N'akaboze. Mukahita muzana n'akaboze. Ibyo ngibyo n'akashaje. Byo by'uko ari umudivorce byari twe biratumarira iki nkatwe twari kubyumva? Kandi niba ari n'umudivorce yamaze. Yanamaze ariko. Yamaze. Ntabwo kuba ari umudivorce bituma Ubundi iyo atubaka. ushatse umugabo wa mbere akakunanira akanga, kubera icyo utashaka undi? Eh? Shamani, Regis aracyakunda Miki pe. Hakoresheje ubundi Kuko atamukunda, wamubwije ukuri. atakimukunda ntabwo yahora amwirukaho, ugasanga ejo yavuze ibintu, ejo yavuze ibindi, ejo yavuze ibindi. Ese ubundi reka mbabaze, ngo yamwise ngo agahungu? Ngo Kuba yakwise agahungu se ngo urabisanga ku wavuze ngo isahani? Ndagahungu, eh, ngo aga. Noneho yakwise noneho Urifata agahungu. Ukavuga ngo umuntu mungana, niba nkurusha byibuze nkurusha umwaka umwe, ukavuga ngo ndagahungu. Kuba uvuga ngo uri agahungu, none ko yakwise n'imbwa, ko yakwise noneho n'imbobo, ko yakwise Umunywa urumogi. Noneho ngo ntabwo ngo ari umugirigiri gusa, Ni ngo ni akagiri. batayo. Yego, Yesu. Ariko mana, ngo ni batayo y'utugirigiri. Utugirigiri. Ubwo se noneho wungutse iki? Nimba wanze agahungu uremera imbwa, nimba wanze imbwa uremera imbwa. Hi guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, muri amahoro, mushima Imana. Natwe turi amahoro, turashima Imana, turagarutse, turaje none ubu Mana we. Ubu turaje, turiteretse, turimva. Mana Ubu yanjye. tuba duhari. Ubu tuba turi aha, ubu tuba tubaye hano. Yes we, umva, mucire birarura. Cira birarura, umva, twaje cira birarura. Ngwiki? Mana yanjye, mva nkubwire. Ntabyibagiwe. No, Cira iyi birarura. nkuru mfite, izi nkuru sinzana ndi buzihere, niba nzera ku mutwe, niba ari ku kibuno, nimba ari mu kwaha, nimba ari hehe, byanyobeye. Wowe waba ufite itangiriro y'izi nkuru? Sha nanjye none umva ndi kuhahiga nahabuze, ariko nyine ni cira birarura. Mana. Ntangira cira birarura. Mucire, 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 mucire. Birarura. Yesu we, njyewe muri iyi minsi ndi kumirwa, ndi kureba iyi si nkabona iri tugenda iducuritse, ndi kureba isi n'abantu bayituye nkayoberwa ubwoko bwabo. Ndi Mana, mpitemo kuba njyenyine. Oya da. Njye ndumva nahitamo kuba njyenyine, kuko abantu bari kuri iyi si icumi, iyi si ifite abantu bafite ubugome, bafite umunwa, noneho byagera kuri iyi mihanda turi, ye baba we. Shese kubera iki abasitari benshi aribo bari gukunda kwica ibintu? Ndakubwiye ngo ariko ubundi uri kubibona. Cira birarura kuri chéri wanjye, ehe. Byaruze, byabaye birizi, byabaye ikiziranyenzi, byabaye man man man. Ni n'imibirizi. Yesu we, ndakubwiye ngo abantu bari guhana kanyina kuri kamera. Yego we, eee, nari nabyibagiwe. Aho umuntu yifata akavuga ngo Ndaguha kanyoko. Abantu bakuru, abamama bakuru bakuze, abasitari bakunzwe bazwi, ibi byamamare. Si ubu bari kutwereka iyihe nzira? Kuko nk'abantu b'abana b'ababebe tuba tubona ibintu bimeze gutya. Twebwe turi ababebe. Narumiwe. Niko ndeka mbabwize ukuri, njye ndi kureba inosi nkayoberwa ahantu iri kutujyana. Ako ni gute ubundi niyo utakubaha umuntu, niyo utavuga ati reka mwubahe, mwubahire yuko twigeze no kugendana mu nzira, ukifata ukamutuka: "Wa mbwa we, wagakiwe." Ngo wagahungu we. Ngo wagahungu we, ngo wakagirigiriwe, ngo wambara ngo boxer ngo zirimo imikori, ngo urara mu mashuka ngo ya bibiri. Ese wabibwiwe n'iki? Aha. Wabibwiwe n'iki ko yambara Ngaranya izo afashe boxer? ibyatsi ngo abatikura kuyo yaneye. Yesu, mu izina rya ni je numiwe uriya, ni ukuri kandi biseri. Noneho hari ikintu cyanangaje, ngo harya yavuze ngo Miki yavuze ngo mama ngo mama Sava mumukure mu byacu. Ubu uretse ibi ngibi yabivuze muri video Yabivuze uyu yakoze uno munsi, Yesu. Ejo yarivugiye ngo njye ngo munyegereze mama Sava, ngo muhe akanyina, ngo akanyo. Ngumva ngo Imana ifashe batwicazanye hamwe ngo mu Baba mpamvu bacakiriye ako ya video. Umva, cameraman naduhereza telefone, niwe uyifite. Telefone yawe nari uyifite. Cameraman uyifite. Mani, reka mbabwire, none mu kanya mbonye video yiwe avuga ngo mama Sava ngo mumukore muri ibi bintu, nimba bavuze ikintu utagitekereje. Ahubwo se yavuze ngo ngumva ngo ndaguha akanyoko, Yesu. Njyewe muri ibi bintu, reka mbabwire, abe Regis ntabwo ndi ku ruhande rwe, abe Mikisi ndi ku ruhande rwe. Ni ukuri. Nta muntu n'umwe ndi ku ruhande rwe, kuko mwese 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 muri inkozi z'ibibi. Ndi kumva ahubwo bararuma bagahuha we. Nta soni. Yesu. Mani, umuntu yitereke ubundi akanyina, akanyoko, ubwo akanyina z'akariko. Baramuha akanyina. Mani, mwagiye mushyiramo no Byibuze mujye mwubaha n'ababyeyi. Reka mbabwire, ibintu bya ntihazagire umuntu unyiyoberanyaho mwa bantu mwe. Umuntu uza anyiyoberanyaho, mana, ngufashe. Ngufashe kunyiyoberanyaho. Ako tujye tuvugisha ukuri, eh? Ese ubundi Regis we ni gute ni ako Regis aracyakunda Miki? Birashoboka. Ubona atagikunda Miki? Birashoboka ko amukunda. Regis nawe aracyakunda Miki? Ni gute yifata akitereka, buri munsi aba ashaka kumusenya, buri munsi ngo yaga ngo yatinda, buri munsi ngo Miki ngo yagize atya, ngo bundi vipi zayo. Njye nta muntu ndi ku ruhande rwe n'umwe, kuko numva ejo niriwe ndi kubera, n'uyu munsi niriwe ndi kureba ibintu murimo ni ibiki ubundi? Abantu bakuru bivamo, abantu bazima bavuga ibintu bakivamo. Ibyo mwakoze, mwabikoze muri mu gitanda, mwabikoze muri chambre, nta muntu ubareba. Byari ibyanyu. Ariko mutangiye kuvuga ngo umwe agafite ngo boxer ngo z'imikori, uwundi ngo ntibarya ubunyobwa, undi ngo n'ibiki. Aha, amashuka ngo yabaye We, ngo amashuka ngo ya bibiri. Ese ko wayaryamyemo? Ntabwo wayaryamyemo, wagiye kumenya ko ari abibiri utayaryamyemo. Ese Regis, wowe? Ujya gutangaza ngo Yaga ngo yateye inda, ni mushiki wawe yayiteye, ni umugore wawe yayiteye. Ahubwo se wamufatiye akaguru? Yayiteye. Njye nambwira yaba yaramufatiye akaguru ku buryo Njye kuri iyi abyemeza. nshuro no mfite umujinya, ndi sérieux. Hey. Njye ntabwo nkunda abantu bivamo ibintu Yenda. mwakoze tutareba, mukabikora muri twihishahisha mu tuntu tw'udushambure n'iki n'iki, murabizi, mubiteretse aha. Noneho hari akantu ndi kumva Mika ari kuvuga buri kanya ngo sinzi ngo umuntu udasukisha umugore we igisuko barakirya. Barabirya se? Igisuko wabuze yo kwishyura inzu, wagifata ukakishyura inzu. Si mwagiye mukura amaso? Birababaje, biteye Siko ndi kubona nta agahinda. mujinya ufite. Umujinya w'iki? Uzi ukuntu nanga umuntu Rata courage. Nabanga he nagukubita nka courage. Courage, courage. Umva, reka barata mbabwire ibintu baba muri mu mama mubizi, nta Kandi mwana, nta mwidusebya. mwana n'umwe urimo. Mwidusebya. Muri bose amora ni uwuhe? Ahubwo se amara uzakurira kuri biriya bitutsi? Igitambambuga, umwana w'igitambambuga uzakura mugani biriya bintu byose bimucaho abibona byo Umuntu bizagenda. ufite Mike, reka nkwinginge, ufite umwana uri kubyiruka, none wamprise w'umukobwa. W'umukobwa. Reka azajya areba izo videwo zose uba uri gukora uvuga ngo uraha abana ngo akanyina, ngo akaba nyina, uvuga Nawe ngo azavuga ati umuntu n'imbwa. "Ndaguha akanyoko." Reka azabikubwire ngo "Ndaguha akanyoko." Ubwo se uzamukubita, uzamucira, uzamuga ngo nibi, kandi nawe yarabonye ubivuga. Noneho ikibazo kinababaje, ugasubira inyuma, ngo urumva ngo mama na ngo harya mama nde? Agatsinda bakora amakosa bagashyiramo na ba nyina na Yego ba se we. na ba se wabo. Mwagiye mugwa neza amana. Ngo mama sava, ngo mumukure muri ibi bintu byanyu. Wamaze kubivuga. Waba ututse noneho wica no ku mbuga. Wamaze kuvuga kuri bumuha ka nyina, ubwo kamuha karya nimba no kukarya. Ahubwo se ubu ntabwo ari akamuha? Ubaye utarakamuha waba wahombye. Sha. Wisubiriye, utarakamuha waba uhombye. Kamuhe pe. Kuri kamera ni ukuri kw'Imana, hari aho nakugaye. Wumva ngo icyakunyegereza, ngo wumva ngo nako bamfashe badukwegeranye ngo hamwe ngo muri bisi imwe. Guha akanyoko. Ngo mva ngo "Ndaguha akanyoko." Se ubwo nyina mwari muri kumwe? Wari kumubona he? Nyina wa mama Sava muraziranye, muravugana, murasangira, Oya, arya iwawe. Niyo baba baziranye se arakamukuraho agaha umwana we ati? Reka mbabwire, njye nta muntu ndya iwabo. Akanya na Uri kumva? Jesus. Anje, uri kunyumva? Ndi Nawe kukumva. nta muntu njye ndya iwabo. Ni nkuko nta n'utahira mu zuru rye. Inzu nta muntu untunze, n'uwuntunze ntabwo ngeye, ntabwo yanze no ibintu bimeze gutyo. Akanya na Nta by muntu the way. ndya iwabo, ari we Regis umva warakabye, wabungije umunwa, uritoye ako abantu mugira n'igihe uritoye, ujya gushaka ibipapuro, ugiye guhiga, urafotoje ku irembo, hehe hose. Yego, ugira ngo kuvuga ngo waga ngo yateye inda. Yes. Ese ubu kankubaza, ababye bazatujugunye? Kubyara se ni ikosa ku buryo wumvise ko ugomba kuza gutereka kuri kamera ngo umuntu ngo yateye inda, ngo yimanga, cyangwa uzi ko umwana ari igipapuro batora? Icyakubwira ukuntu ari umugisha, ufite bangahe sera? Ntabwo umwana ari igipapuro batora. Shumi cira birarura. Ndakubwira ngo ntabwo ari agapapuro batora mu muhanda. Umwana ni ikintu gikomeye, sibyo? Baramutwita amezi 9. Umuntu utari wabyara ntabwo azi agaciro k'umwana. Yakabwirwa n'iki se? Akabwirwe n'iki? Ntago uba uzi agaciro k'umwana. Niyo mpamvu wivugisha, wumvishe icyo ari cyo kirego cya mbere ugiye gufata, ukajya gutondagira, ugatondagira ngo waga ngo yateye inda, ngo iyo uvuga hasi ubwenge ko ebyiri wavuze ari nkeya. Kuki mwanga amahoro ntacyo atwaye? Urumva wabikano. Oya, ibintu ngewe rwose byandakaje, Imana ibya Twajya kubona bayiteye. Abantu bazima bafite ubwenge mwitunze muri gusubiranamo. Ariko narababwiye, muzajya mukora ibintu mwishe tubimenye tutirutse. Ubu twamenye ko Regis wowe ugira box zirimo imikori, twamenye yuko urera ku mashuka ya 2, twamenye ko ubunyobwa urya, niba utanaburya, niba unaburya nta kintu bumaze, menya buyongera mu mubiri. Nta ntuzi ugira, nta gahunda, ntabwo uzi Nta kugira kintu neza. ushoboye. Yesu we! Yewe, mbega mbega! Aha. Umva, twabamenye ibintu byinshi. Utereta n'umudivorce. Ngo umudivorce? Oya, ibyo W'abagabo babiri. Divorce tubyihorere pe. Ariko byose byavuzwe, byavuzwe chérie. Byavuzwe. Ariko uwo Queen, ngewe Queen ntabwo namuvuga, kuko Queen sinigeze numva sagaze ari kuvuga gutya ngo agenda agire umuntu ntabwo Queen namuvugaho. Ahubwo abantu nshaka Ngo kuvuga ni babiri barafatanyije. Banteye umujinya, man. Bari kumwe, barashoreranye nk'imirizo y'ihene. Oya, ngo na Queen ugeze umubona kuri kamera? Ntago namubonye, ariko bambuvuzemo. Nimba ari umudivorce, ni umudivorce, kandi kubona None ko se ari umudivorce hari ntabwo byatuma utadivorce atubaka. ubundi? Si byatuma atubaka. Cyane. Ahubwo aha abantu babera injiji, bavuga akantu gatoya bakazukura n'ibindi we. N'akaboze. N'akaboze. Mukahita muzana n'akaboze. Ibyo ngibyo n'akashaje. Byo by'uko ari umudivorce byari twe biratumarira iki nkatwe twari kubyumva? Kandi niba ari n'umudivorce, yamaze. Yanamaze ariko. Yamaze. Ntabwo kuba ari umudivorce bituma Ubundi iyo atubaka. ushatse umugabo wa mbere akakunanira akanga, kubera icyo utashaka undi? Eh? Shamani Regis aracyakunda Miki pe. Hakoresheje ubundi Kuko wamubwije atamukunda, ukuri. atakimukunda ntabwo yahora amwirukaho, ugasanga ejo yavuze ibintu, ejo yavuze ibindi, ejo yavuze ibindi. Ese ubundi reka mbabaze, ngo yamwise ngo agahungu. Ngo Kuba yakwisaga ngo se ngo urabisanga ku wavuze ngo isahani? Ndagahungu, eh, ngo aga Noneho yakwise noneho Urifata agahungu. Ukavuga ngo umuntu mungana, niba nkurusha byibuze nkurusha umwaka umwe, ukavuga ngo ndagahungu. Kuba uvuga ngo uri agahungu, none ko yakwise n'imbwa, ko yakwise noneho n'imbobo, ko yakwise Umunywa urumogi. Noneho ngo ntabwo ngo ari umugirigiri gusa, Ni ngo ni akagiri. batayo. Yego, Yesu. Ariko man, ngo ni batayo y'utugirigiri. Utugirigiri. Ubwo se noneho wungutse iki? Nimba wanze agahungu uremera imbwa, nimba wanze imbwa uremera imbwa. Uri kumva si uyu muntu yamenya ari Mva ibiki? Sha, nyatari. Muzajye mwivamo nk'utunopfu, niko umunyarwanda yaciye umugani ngo mwivamo nk'inopfu. Ni nk'inopfu byo. Muzajya mugenda mupurizanye, niba no gupurizanya, mubomozanye, twibereye hano Atanga ngaho. imipuri. Nimurangiza Tubimenye. muze mubitubwire. Ngo bagiye ngo Mubitubwiye tutanabikeneye. Ngo mfa ngo singiye ifoto, ngo singiye ngo Ngaryama ngo hasi. Yesu. Ashaka aryame no ku mashara. Aho kuki mukunda kwinjira mu buzima bw'abantu we? Nanjye nkabyibaza. Kuki Mana, ntabwo umuntu winjira mu buzima bw'abandi. Wowe winjira mu buzima bw'umuntu ukaryama ku nashaka aryame no ku mashara. Icyambere nuko ijoro ricya aryame ku mashara, wowe uryame kuri matera imeze neza. Mwese murasinzira mu buriri nyine, buri wese ntabwo aba azi ahantu ari. Ntabwo wowe uryama kuri matera ngo ube wenda ngo uri ahantu ngo ubona ngo heza, mwese mumeze Ubundi ni nk'abapfuye. ugusinzira kimwe, umva ijoro rirasa. Nshaka Ibitotsi birasa. Umva, reka nze nkaguhe ngo ntago yatutse Mama Sava. Miki, reka nkubwire, hari aho Kandi warahubutse. yamubwiye ko ari bumuhakanye na Hari aho warahubutse ngo Mama Sava uzi uguramo akanyina koko wamuretse. Eh? Akanyina kajemo gute? Kandi njye mbashakire video ariko arimo aratuka Mama Sava ngo araje nkamuhanga akanyina. Umva. Ndazinduka bambabare bakunyegereze mu modoka. Dore ngiyo. Ye. Ibaze, can you imagine ngo akanyina? Ngo akanya. Neza tureba burya nshaka kubivuga kuri live, kuko njye narakuborotse siba nimero byawe, ndi kwiha amahoro, ariko ukijya kuri agacira birarura. Kanze mwibutse nkwereke amavideo uri kuvugana n'abakobwa bambaye abo ngabo bavuze ngo twateye inda, mwumvishe record wakigoryiwe, bari kuvuga ukuntu waranaga nabo bafite amavideo yawe ubonye Umva. Ariko Baramuha akanya nawe, ibaze. Aramuha akanyina se? Baramuha Yamugize ati akanya, byibaze nawe. Uramuha akanyina, yagize ati None ngo ntaki ngo iki? Ese mwagiye mwiga kwihangana? Ah, ah, ah. Mwagiye mwiga kwihangana koko? Waba uzi Icyakunyegereza. neza yuko ibintu wavugaga birebwa n'isi yose, muntu w'umubyeyi, man. Abwira umubyeyi mugenzi wawe. Ubwira umubyeyi mugenzi Mugenzi wawe. we wagira ngo ni akana yabwiraga. Muha Ko yafa akanyina. Yesu we, ngaragu Yesu. Mama Sava aritonda cyakoze. Kabisa. Aritonda, nuko nyine wenda mufite ukuntu muba mwabigoronzoye, mukabigoronza ntitumenye mwabigoronzoreye, ariko discipline umva iri hasi. Kabisa. Muha akanyoko. Njye hari ibintu mvuga nkumva birabangamye. Shamana, ngaho nyine bitekereze nawe ubyibaze akanya Man, na my hari friend. ibintu wumva kumva birakurenze, ni ukuri. Ese ubundi njye mbaze, ubundi. Iyo bumva yuko, iyo bumva ko babizi neza ko Regis bafitanye beef, ko babizi neza ko baba bashakaho impamvu, ndi kubwira Miki ko abizi neza ko bafitanye byinshi baziranyeho, bafitanye amabi n'amakosa n'ibiki byose, n'ibyiza n'ibibi, ko yarabizi ko hari impamvu ari kumushakaho, kubera iki batabonye izo video ngo baceceke? Icya mbere ni uko wowe wari ubiziranyeho na Aga, Yegora. ko nta nda mwateye. Ikindi kandi, ntabwo abana, niyo yaba yarayiteye, ntabwo muri abakene, ntabwo mukennye, abana mwabarera. Mwanabarera. Kuki mwazamuye ibyo bintu byose, mukazamura umunwa, mukajya kubyasasa? Uziko iyo Regis avuga biriya, ntibajya kubivugaho, ino nkuru itari gutrendinga, ariko baravuze, yaravuze, muravuga. Eh? N'ubu bakivuga. N'ubu mukivuga, ariko batangiye gucisha make. Bari gucisha make, ariko bari gusaba. Bagiye kutubwira ni Bamwe bari kwihisha, bari kwihishahisha ngo ku aho gusaba Gisenyi, imbabazi. Ngo bajya kutuvuga ngo ibyo ku Gisenyi, ngo ibyo mu buriri, ngo ibyo mu maguru. Mwampaye nka Mu maguru ho yarakugiye, ntukatubeshye. Arabyemeje, bamwita Dudu. Mu maguru Hey! yarakugiye rwose. Oya da, nawe kabisa. Ikintu ngenda bikubwiye, Yo, uri ikintu nge kubyemeza. nakugayiye, ikintu nakugayiye, biriya byose wabonye ari mu maguru, byo mwaryamyeho, izo box base, iyo ubihisha cyangwa ukamugirira ukamufasha ibanga. hasi. Ukimara kuvuga ko afite box zirimo imikori, ukimara kuvuga ko Amashuka bafite 2000. amashuka, ukimara kuvuga ko aryama hasi, tayari twagufashe. Kabisa. Twagufashe, mu maguru nayo yarakugiye. Hose uzaratubwira n'uko isa n'ukuntu abikora, niba agezayo cyangwa atagezayo, nabyo Kandi yavuze ko tuzabimenya. nta kintu ashoboye. Kandi koko we ngo ntabwo arya ubunyobwa. Ngo we ngo ntabwo arya ubunyobwa, wamenye gute ko atarya ubunyobwa? Ratwara. Nta muntu uryiwe, man, nta muntu. Nta n'uwo dutaha mu zuru rye, my Nta muntu friend. nzaba imbere ningwa. Uwo dutaha mu zuru rye azadupfuna tuvane. Uzankunde cyangwa unyange, Cyane. ariko hari discipline wagaragaje Yesu iri hasi. we. Ikintu cyane yagahinda n'ukuntu ngo akanyoko kuri kamera. Yego sha, umubyeyi Bose ahubwo bakureba. Abwira umubyeyi. Uzi yuko Amora azakureba mu minsi iri imbere, cyangwa n'ukajya kureba ukifata ukavuga ngo wohereze umuntu akanyina. Ngo ndagwakanyoko ehe. Yaragucitse. Oya, ntabwo ryamucitse. Cyangwa ntabwo Byibuze se wabitekereje. Nta nubwo anabyemera ngo anabisabire imbabazi, ahubwo ngo mama Sava mukure muri ibyo bintu byanyu. Urabura kumubwira ati: "Naragututse, mbabarira basi, narahubutse." Wenda buriya basabanye imbabazi, ariko already Oya, ariko yamaze byose byaciye kubivuga. ku rubuga, wenda nabwo twari kubimenya. Yaramaze kubivuga ko azamuha ahubwo Mama Sava ufite ibibazo. Shaka condoléances. Ni ukuri. Pole pe. Mbabwize ukuri. Yesu we. Tujye tumenya abo turi bo, hajya niko muri Bibiliya havuga. Cyane. Ngo mbwire uwo uri ngo umenye ngo iki, ntabwo mbizi neza, ariko tujye tumenya abo turi bo. Niba uri umumama wiyubahe, kuko ejo n'ejo bundi ibintu uvuga- Bwira uwo mugendana amenye uwo uri we. Ejo n'ejo bundi ibintu uvuga, umwana bazabireba. Cyane. Cyangwa se ubwo se, cyangwa na famille ikabireba, ubwo se bavuga ngo iki? Ibaze nyine nawe. Ntabwo ari ngombwa ngo nimba umuntu umushwanye ngo muvuge n'ibyo mwakoze tutazi. Aha. Kuko njyewe reka mbabwize, kankubwire anje, niyo yavuga ko atamugiye mu maguru kajana, njye ntabwo Ntabwo wabyemera. nabyemera. Ndabizi neza cyane. Sinshobora kubyemera. Kandi nawe afite proof zemeza yuko yamugiyemo. None aya mashuka yayabonye gute? Boxer. Boxer yayibonye gute? Yamenye ate ko atarya ubunyobwa? Sasa man. Mu kanya aratubwira ko atazi no kubikora. None ntabwo ubizi ko yavuze ko nta kintu ashoboye? Yesu we. Shangiye mana. Nta kintu ashoboye, ni gatoya. Njye mbaye aratubwiza Reka ukuri, ni mbabwire. kagufiya, karananutse. Reka mbabwire. Cyangwa afite utubaraga duke. Uzasenga Imana, natwe tuzajya tugusengera pe, tukugire ku mavi, tugufatire amasengesho y'ibiri n'ay'itanu. Uzasenga Imana, ntuzigere utandukana na Aga. Kabisa. Kuko nimutandukana, Mana, umva. Isi izakota. Isi izakota. Bazakongeraho Amagambo yose uburimiro. uvuga, amagambo yose uri kuvuga baba bari kuyareba. Na Regis ni uko wamutakagizaga, wirirwa umutaka imihanda, yarabaye imihanda Regis na Miki. Uzihangane kamera uyitsimbe kure, ntuzatandukane naga, kuko waga mutandukanye, Mana, naho uruvugo rwakumera no ku musatsi, rwakumera ahantu no munsi y'ibirenge hatagaragara rwajyamo. Njyewe nkugira inama, uzihangane, nubona byanze byabize, uzamenemo amazi bizime, kuko mutandukanye shumi. Noneho hari ukuntu ari kuvuga agahita avuga ngo shumi, ngo cira birarura. Ngo mva shumi, cira birarura. My friend, bantu muri kurwana, muri gushwana, muri guhangana, mwebwe ntabwo muzi kuvuga gutyo, eh? Shumi. Shumi, cira birarura, basi nkabigishe. Ariko nanjye ntabwo nkabumvishe. Undi umuntu mvugira umugabo buriya niwe n'abandi mu mafuti ukamuvuga, nanjye navuga ngo cira birarura, ariko mana, reka nkubwire. Mucire mwese birarura. Reka nkubwire, niyo mpamvu sinzi, hari ikiganiro nakoze ndavuga kwihangana n'ibintu bya mbere mu buzima, urumva? Ya, ubundi ku mugabo wawe uramwubaha. Nimba Kandi uranamwubahisha. Ubundi nta nkovu y'uruvugo rega, niko bavuze. Nta muntu waragira inkovu ngo bamuvuze. Ngo yavuzwe. Nta muntu wari wagira igisebe ngo bamuvuze, kuko kuri iyi si nta munsi n'umwe batazakuvuga. Ntibibaho. Uzahora wayagaye se, wasaze, wirirwa ukora ama live, ugira gute he? Nzakumenya neza ahubwo. Hegora, simba mukeneye kumenyekana, reka bajya babavuga. Kabavuge. Mbega shaho. Sha, nuko rero. Noneho Miki ari ukuntu atukana nk'abana, akazanamo utuntu tw'ubwana, ngo ujye ujya gukora amafaranga yawe, ngo usukishe umugore wawe, ngo ujye ujya ngo umuntu ako tuvugishije ukuri, buriya boxer igura angahe? Si 2 boxer yabaga bigura? Ibaze nyine. Regis yabuze 2 byo kugura boxer, tuzamuteranyiriza nk'abantu nk'aba youtubers. Nk'abafana bewe, Yesu we. Tuzamuteranyiriza tumugurire boxer, irakenewe, ngo ntazi kwiyogoshesha. N'amashoka. Salon yogoshera make 2.5, buriya yarayabuze. Amashuka ngo ubundi ishuka 2 ibaho? Se nyine bahora. Niyo yaba ari yayindi ya runyerera ibaho? Sha, nanjye ntacyo mbiziho, 2. Ngo ari amashuka ngo ya 2, ngo ntagire igitanda, ngo azasubira ngo mu gatega, ngo muri chambrette. None abantu banaranye muri chambrette sha. Bakemera we, bavuga sha, ati, mukemera turyamana ahantu amaguru ntashaka ajye hanze. None bigeze aho. Ko yari yivugiye ngo yabaga muri chambrette, ngo amaguru ngo Yariye inka yose, ananiwe n'umurizo. Sha mana, njye namwibaye ko twararyamanye muri chambrette, twaryamanye kuko ayo mashuka ya 2, ibyo nabimwubahira pe. Niyo boxer yiwe ko Niyo boxer nayibonye. irimo imikororombya. Basi kubera icyo utanamukurira? Ngo wa boro ngawe. Habaga harekuye, habaga wohereza imiriro. Ngo hari ukuntu ngo boxer, ngo wa boro ngo warajemo imikororombya, ariko mana, birasekeje ko biranababaje pe. Birababaje pe. Ni ukuri. Eh? Ibaze ako abantu bazajya bakora ibintu byandi ngo Imana ngo izabishyira ku murongo uko bikurikira. Ibya Yesu ni ku murongo. Mwabikoze mwibere mu ga chambrette rwose. None twabimenye. Amaguru ari hanze, muravuga ati tugomba kwiyeranje tuka. Ese basi iyo chambrette yari irimo sima cyangwa yari igitaka? Amaguru ngo yabaga ari hanze yewe. Ubwo ntabwo yabakwira. Nyine yarase kuvuga ko ari gatoya, ngo amaguru ngo yabaga ari hanze. Ni kwa kuntu abanyamujyi bubaka toilette bakazitaba, bagahita bazihindura bagahita inzu. Bayikorera inzu. Urumva ni nk'iy'amabati, si ubwo saa tatu ra? Si gatatu rero yaruzuye. Uburyo ujyamo amaguru Buriya. akajya hanze. Yesu. Nuko nyine rero mubikora mwibereye muri ako kazu, mubona boxer zitameshe, mubona amashuka yapfutse. Njyewe ntabwo mba ndi kubyumva. Aha birangiye. Simba Natwe ndi kubyumva. Natwe twiyiziye ejo bundi turabimenya. Turabimenye pe. Twebwe tuvuye i Burayi vuba aha. Aka kanya tubamenye. Tuje vuba, duhise tubamenya. Sha, muri Ko ibyamamare. mwabomoranyije, ko mwakoze ibintu, mwagize iki? Batanze ku mipuri. Mwapurizanye. Bayikorera ku mashuka ya 2. Barapurizanye ese ntabwo byaryoshye ngo ariko ya 2? Kandi wumva bitararyoshye nyine, atara nta kintu yari ashoboye. Si wa mugani ko atarya ubunyobwa? Umuntu utarya ubunyobwa se wabona kirangiza Yarya nabi. Kandi Gisohora ibintu bibi. None se kuri kubiseka, umuntu niba avuze ko nta kintu ashoboye, atarya ubunyobwa, ni iki bipfirahe? Asohora iki? Amazi se? Yasohora amazi. Cyangwa ni ibintu. Ntabwo azi kuwukubita. Ariko Ntabwo azi gukubita umupuri, ye baba we. Narababwiye ngo bizabakora no gupurizanya. Basi mwajya mujye mubikora ahagaragara, kuko n'ubundi tuba tuzabimenya. Yesu we! Ariko se ubundi buri bunyobwa butuma umuntu agira, njye binteye isoni. Ariko ubunyobwa Mbese butuma ubwo nta bugenda bite? Nta kintu wumvamo Oya. butuma umuntu Shansobanurira. agira akazi, Agira amenya akazi. gukora akazi. None se ari kukuvuga ko nta kintu None se ashoboye kubera ko ubundi atarya ubunyobwa? None se yagenda n'ubundi muko aribo bari kumwe Ahubwo se ko ubunyobwa budahenda? Yamugurira. Ko budahenda, yajya muri supermarket akamugurira ubunyobwa, ko nzi neza ko Wenda akajya bumukorogera ari bubise akabona wenda. Yajya amuha byibuze agahekenya, se yasekura akanakura. Nzi ko banywa isosi. Uri ikigoryi cyokoza wowe. Atangiye kunuka, natangiye kunuka, mwumve. Wasanga nawe atazi abiha umugabo. Njye niba naburya ntabyo nzi. Akurusha Mbese ubwenge. babwirwa n'iki? Akurusha Nyine ubwenge. ubunyobwa, nimba yaba yaburiye cyangwa ataburiye, wabimenya gute? Urabimenya. Ubyumvira he? Akazi kariyongera, mugani wa Miki. Agira imbaraga se? Agira imbaraga mu kazi. Ariko mana, ngiye kujya mbuhaha. Bw'umugabo. Ese ko numva bitandukanye, wagira nanjye bizansenyere se? Byagusenyera ariko. Si bigiye kunsenyera ahubwo, mumbwire, ikiro cy'ubunyobwa kigura angahe? Ariko sha mana yanjye, umva, none sinzi umuntu wahubuse aravuga ngo umva, ngo Miki ngo yanze ngo abantu batarya ubunyobwa, ngo none ngo yagiye ngo barye ubunyobwa, ngo hanyuma ngo none ngo aga ngo yariye ubunyobwa bwinshi, ngo nawe yagiye kubukoresha hanze, ngo mu rugo rwe biramunanira, ngo ntabikora, ngo ubwo bunyobwa ngo ntabukoresha mu rugo rwe, ngo agiye kubukoresha hanze. Yari atari kugenda bagabanya, bwabaye bwinshi. Bwabaye bwinshi mu mubiri. Ese si baburya buri munsi? Nyine bwabaye bwinshi mu mubiri, ari kugenda abugabanya, agabanyiriza kuri. Mana uzandinde, Mana uzafata umunwa wanjye njye mvuga ibintu bikwiye kuvugwa. Yesu we! Mana uzaninde gusarira kuri iyi mihanda, uzambabare undinde, uzambabare umunwa wanjye uwufate mvuge ibikwiriye. Muvuga mukavuga n'ubunyobwa, Mana. Ubunyobwa, Yesu, ubunyobwa ni icyaha kubuvuga. Ngo Regis ngo nareba nabi ngo azasubira ngo kuba mu kazu gatoya. Kubera iki se? Kubera iki? Se ubundi ba Regis biriya bintu kugira ngo abibone byamutegeka. Ariko ko imvura inyagira abandi, nabo yabanyagira, bagabanyije amarere. None se buriya bifashe byamutwaye igikinga iki? Ngo wagenda ngo yerekana narabibonye, nabonye afite ibintu by'ibipapuro. Ese ko atabizuminze ngo tubirebe? Ko atabizuminze ngo turebe niba hariho amazina ya Yaradusomeraga, Aga? yabonaga tutashobora gusoroma Ngo turebe niba icyongereza. hariho amazina ya Aga n'ibyo byose yagendaga avuga ko yabivugishaga umunwa, agiye kwerekana umukobwa ngo yateye inda, yerekana inda yonyine, ko atayerekanye ibintu byose ngo tubibone, ngo bazuminge tubone n'amazina he? Kandi ngo Regis afite ubukwe. Sure se? Na Queen. Sure? Ese ntabwo ubizi? Yego se. Bafite ubukwe na Queen, ntabyo uzi? Ahubwo wasanga ari prank zaciye ibintu. Wasanga ari na prank. Ni prank n'ubundi, ni prank. Nta bukwe buhari? Ntabwo pe. Regis, ngewe kano gakote natanga ngasubiza Dubai. Niba nta bukwe buhari, natanga ngasubiza Dubai pe, kubera yuko ngewe niteguye gutaha ubukwe. N'agakote. Queen ni umushuti wanjye, njya mwandikira. Queen turi inshuti, turacata, turavugana. Ahubwo ndaza kumubaza. Ko ubukwe ari vuba. Ubukwe ni vuba, bagiye no kubikora kuri Chita Magic, ariko bakoze ikiganiro bavuga ko bafite ubukwe kuri Chita. Kwa Cita se ko nta bitahagera? Cita ntabyo atakira, n'ubu arabwemera. Kuri nyine nabonye icyo kiganiro bakoze ngo bafite ubukwe. Cita, nanjye mfite ubukwe. Uzagenda ujye kubivuga tubimenye. Tita. Kubivugira hano kuri Dream Sister. Nta kuntu nyine, nta kuntu naza nkababwira ko mfite ubukwe. Azabivuge kuri Dream Sister, nabivuge, tangira. Oya, Dream Sister bo barabizi ko ndi Cyangwa nawe umusitari, nta gikwe. Nugera ugasanga bitavamo, uzahita wigarukira. Barabizi ko nta gikwe, nta gikwe. Uzagenda nijoro se? Oya. Nta gikwe, nta kugenda amajoro. Ntimubizi rata ukuntu nababwiye? Abagabo ni abana babi. Umva muko, itonde. Mama Grace. Jya Kuryamisha izo nzoga muko ruhande muko. Jya kuryamisha izo nzoga muko. Urumva, urebe kuza kutubashya hano kuri Dream Sister ngo nta gikwe, ngo nta mugabo. Itonde. Nta Muko. mugabo, nta gikwe. Nawe tuzabimenya, uzajya ubikora wihishe tubimenye. Ariko burya Ujye data ubyivugire. Data, mujye mubireba neza ko abagabo bazi gukora akazi neza. Nanjye mbaye mufite Baragira umuti. atabishoboye. Nyine. Umuti mbarangira. Ubunyobwa. Ubunyobwa, oya. Ubwo bunyobwa niba burya mukabona ntibikora, nzajye gushaka abandi. Ariko ubundi tuvugishe ukuri, tugaruke kuri Regis ubundi na Miki. Ubona ukuntu Miki asigaye ameze neza. Kuva aho yasangiye agase, nicyo gihe kereka. Oya. Arya yaga, akarya nayiwe. Ubureka ubwiza bw'umugore, bavuga ngo ikira, ubwiza bw'umugore bugaragarira ku mugabo we. Ubukire bw'umugabo. Ubureka, ubukire bw'umugabo bukagaragara bugaragara ku mugore. Ubona ko asigaye ameze neza. Nyine arya y'umugabo akarya None nabi. rero batangiye agabura, bagiye kumutera umutima mubi, ariko wowe uzi umuntu ukuvuga. Niba se atangiye kujya atera impanga, Buriya ariko abantu banapima bakareba Ariko n'inda kubyara ni z'impanga. icyaha? Ubundi kubyara ni icyaha? Nese ubundi Egora. ubundi we. Ngatwite ngenda ngo y'amezi 3 ngo y'impanga. Ngo nimurebe ukuntu ngo yakuze, ngo ikaba yaranganye uku nguku, ngo ari amezi 3, Ngo ari ngo amezi kubera 3. ko ngo ari impanga. Ese wowe umunsi twamenya ko wateye inda, tuzaguce, tuzakuguce. Aratera inda se irantuze idakora? Itarimo ubunyobwa. Atariye ubunyobwa, uri kumva yatera inda. Reka nkubwire, Mika ameze neza pe muri iyi minsi. Sha, Ntibamureke, cyakora bamuhe amahoro gusa, nawe yisubireho pe. Arakeye, ariko Ameze ntagabanya umunwa. neza. Ari Uri gutukana. kumva, nta kibazo, nta mpamvu rero yo kujya kuvuga ngo wa mugani bamureke yiyubakire, n'ibyanga bizange, ariko nta muntu amushoyeho umunwa. Arega bijya byanga, biranga kubaka bikanga, ariko mujye mureka gushora umunwa ku muntu neza. Ubundi aga ubundi se Mike ntabwo bamenye afite umwana? Aga se yagize umwana byaba ari ikibazo? Nose we yipeveye, akaba yifitiye nawe akandi kabebe. Agomba kwipevera nyine, ibyo se bitwaye iki? Ni umugabo azi gukora, yamenya gutunga abana, yamenya gutunga urugo, ajya akababyara, hari ikintu ibyo bibarebaho? Bibareba iki? Byaragiye mba ndeba nkabona umuntu yinjiye mu bintu bitanamureba, mu bibazo bitanakureba, ukishyushya umutwe. Wowe ujya kwinjira mu bibazo byanjye nkande? Ko mba ntagusabye? Maha. Ko mba nakubwiye ngo ngaburira cyangwa nyishyurira inzu, cyangwa wowe ujya mu bibazo byanjye nkande? Eh, buriya yabonye, buriya Miki yarebye abona Regis nta kintu yamugezaho, urumva? N'ubundi karakennye rega, kajya kabyemera. Oya. Umunsi kasubiye kuba muri Regis chambrette. Ni agakennye, ariko Arakennye. nanone ikibi cye ni umunwa we. Arakennye kubera ko ubu n'umukunzi wiwe bakundanaga arabivuga. Oya, biriya ni ukumusebya nawe. Ahaha, ubwirwa Biriya ni n'iki? ukumusebya, ni agakennye, ariko nawe umunwa nawe Ubu ureke. se bogisa yarayihinduye? Iki? Bogisa yarayihinduye. None se mubona atambara bogisa? Nyine warayibonye se wowe? Aya, ntabwo hari umuntu ugenda atambara nijoro yarashyize hagati y'amaguru, ariko arayambara, cyangwa niba yarababaye ubundi yazaba. Uyu nawe arabizi. Ese ubundi ko yajyaga abona yambaye bogisi ifite imikori, yamugurira indi, akamugura nyinshi, akajya ahinduranya imikori ntigaruke? Nimba ari we yakoze iki nk'umugore, yakoze iki? Yabivuze ku ntuze ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo abafana biwe bazamufashe bamugurire. Nibatubwire nimero dushyireho rero hakiri kare itaracika, dushyire. N'akanyenyeri ni iyo mikoro itarayicimbura. Ntuze nicimbuka noneho bizagenda bite? Oya, nibatubwiye Mana, Mana mutubwire nimero yanjye dukanda we, akanyenyeri. sha, umva, Kuko ntabwo cyokoze. bogisi ya 2 yatunanira. Niyo uku turangana niyanatunanira. Urumva cyo kuvuga ngo boxer ngo zabaye ibibazo, ngo amashuka ngo ya bibiri, mubivemo, mucire shumi. Shumi, cira birarura. Shumi, mucire Abo birarura. ngabo baguhana ubwa nyina ntibagumane ibyabo. Ako shara, igihe umuntu nuko agendera mu bintu pe, sha umwana nyine numvaga byaniye umujinya. Nibaruhane. Ni ukuri. Abashuti Mureke. bacu, twebwe ntabwo tuzajya tubaha ubwa nyina. Turabakunda, turabemera. Tubaha ibintu bigezweho byiza, kandi amakuru mutazi yo hirya no hino yabacitse tuzajya tuyabahera ku gihe. Sha, ni ukuri. Abakobwa b'aba dream sister. Twebwe turi abadirimu, abarasita, nta mpamvu Ni yo kujya muri ubwo abarasta budode. ba Niba indi ushaka tuzambaye n'amakoma. Cyane. Ntago bibareba, nazajya umuntu uva anamvuga. Nampaye. Ntago bikureba nakambara amashara, ndi kubwira abantu bose bazambona. Kubabwira ngo iki? Ubuzima bwanjye ntabwo bubareba. N'ububaha bazabureba. Ntago njye nzabubaha, ntago aha sha. Rero mureke dusoze pe, amagambo dufite ni menshi, ntago yashira. Twakora nk'ama episode 10 twicaye hano. Bakora amasaha 2. Bitewe n'ibintu tuba tureba bigenda bica mu maso yacu, tumva tugacanganyukirwa, eh? Abashuri ata, twe turabakunda. Guys, Umva, turi abana beza. tubitayeho. Turi abana beza, turabakunda. Cyane rwose. Rwose mva, ntabwo tujya dushwana, tuba twimere nk'abamarayika bari aho, turareba tugatuza, tukicecekera, ntabwo tuvuga, turabibujije mu buzima bwacu. Rwose twebwe turi aba dream sister, turabakunda, tujye dukorana neza, tubane neza. Turi aba twin. Rero turabakunda, turagiye. Cameraman, ngwino, ngwino dusoze, uri kumva? Aba yaducitse sha. Turabemera, turabakunda, nta Okay, n'impamvu yo abashu turabakunda gushwana. cyane. Ariko nyine hari ibintu biba byarenze umuntu bitewe n'impamvu. Turi kumwe, turabakunda. Love you. Mwah.